Azi ko maje kubona ko abanyonzi nta bwenge mugira. Iyo wifashe ukaza ugatera icyo gitabo ngaho, ubona umugenzi ntazi ko uriya ku igare arurira gute? Ariko uzi ko abantu b'iki gihe mwasaze. Ndatera igiti se? Uno ni umuhati ndi gutera mu rubibi rw'isambu ya so. Sha wowe, namaje kugusoma mu bwonko. Ubwo ufite uwo musatsi wagira ngo ni agasuzuguro k'abapfumu, ntabwo nagukira muri aya masaha, ntabwo nagukira, ntabwo nagukira. Ni kwitabaza ubuyobozi, baradukiranura, baradukiranura. Umva bro, wikirirwa wirushya, ndabakiranura. Iki ngiki ntabwo wibeshye, cyari n'igisambo Nyabugogo, ko nimba nibuka neza nta munsi n'uyu n'umwe natabonye mu mudugudu bamukubita ibiti. Ah, iki nicyo nkundira Abanyarwanda sha, utabara nk'Inkotanyi. Naho iki gisambo cyari kinyishe, uzi kugeza nka kigiye no kunkubita ibipfunsi. Cyari kinyishe, cyari cyanyishe. Dore n'abagenzi ahubwo baje. Muhanagure, muhanagure. Uyu munsi se ndabafata abaho? Bose ndakubwira, waba reba nk'ikintu aba ari guhanaguza igisupanete, umaze inzitiramibu z'abaturage ahanaguza. Reba na uyu ni umwanda, uyu ni umwanda. Waje gutwara abantu cyangwa waje gutwara inka? Ibyo avuze ni ukuri. Urugero, reba uyu musego ubuki ufite. Turashize. Wagira ngo None. wirirwa mu mutiba uri guhakora. Urimo nimero, si ubibona se? Urimo nimero, urimo nimero. Ikintu ni hano mwibaze nicaye kuri mweru, uyu mweru wicayeho aho ngaho gusa. Ese mwagiye mugira isuku? Isi ntabwo ari ibuye. Mwaje gutwara abagenzi, twebwe se? Va ku giti, dore umuntu. Va, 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 nkwereka amata, va, nkwereka amata, va ujyana. Dore Ayo ni amata ndaka. Inshyushyu ni ngiyi, jyana n'iyi, jyana. Ese ubundi mwagiye mumera nk'abana? Jyana n'iyi, jyana n'iyi. Mwagiye mugira ubwenge. Icara, icara, tugende. Icaraho neza, wicareho neza, udashyiraho ibyondo. Banza uhanagure ibyondo, banza uhanagure ibyondo. Ko abagenzi ndetse abagenzi nabo bahanagura ibyondo ku igare? Ese n'imodoka ngiye kujyamo kugira? Muvandimwe, muvandimwe, ntabwo uzi ko iyo tugiye mu kinamba baduhenda guhanagura? Niyo Uhanaguza mpamvu angahe? duhanaguza umweru. Byarangiye cyane. Oya, wikandagiza amaguru, wikandagiza amaguru. Wowe urira, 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 zamura ukuguru gutya. Dore ni gutya, urazamura ukuguru gutya, ubundi ukandagiraho gutya. Hey! Turashize none. Bro, urwaye igicucu. None se ntabwo wabwiye ngo nurire gutya ndenze akaguru? Oya, ntabwo nakubwiye ngo urira neza. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu ko urimo satani sha, ntabwo ari gusa. Twagiye. Nakubwiye ngo wikandagira hasi, ukandagira hasi. Uri kwanduza igare. Genda, ugenda utunenetse gutya. Salama basa, 15 i Masoro twagenda. Byari sengisi, ariko ndagutwara 500. Caraho tugenda. My God, akira hano. Akira, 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 tugende. Caraho hano mwana. Umva se munyonzi, ntabwo uyu Hanagura amani, hanagura umusego. Ase kutajya ku igare. How come do we have this? Ah, ni mu batwara abakobwa babatwaye umutima. Ariko abakobwa dusigaye tuyoboye, musigaye mudutwarira ubuntu. Isa n'ibiki uri kunyereka? None se rwose bishyuze se kandi? Ariko sha, ntabwo ari wavuze ngo tubajyane? Ukuntu nanze umugenzi wa 15 akimahoro. Ushaka Eh, akira boss, akira. Akira hano, twatugarutse kugutwara. Akira, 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 twatugarutse, akira, akira. Ni amahoro ra? Eh, akira, akira, eh. Rata boss, byihorere, vayo wicara hano ngaho. Dore mfite na nyashi, ndagutembereza tugere na Dubai. Aha, none. Man, cyo kuzana kubeshya, inda zirayoboye pe. Nibyo, ntago wibeshye. Baravuga ngo urupfu rwa benshi ni irari. Ubu se umugore wanjye noneho ndamubwira ngo iki? Ndasanga yahukanye. Uyu munsi ngira agatwara agacaho. Data.